shenge Ndakwibuka mubyeyi wanje Muzima bwawe nyikubona Nyina mu ngoro rubenge Ngo munde nanjye nzabuntu Amatage waya Wagano ubushishozi n'urukundo kuri buri wese ukugezeho wese agasusuruka bizabo wasigiye agahinda amatage koko n'amatinde amatage n'amaterani Nibutsa wanjye nakibona mwibuka bo mwajyanye cyagiye nuko mwagiye amatage amatage koko n'amatinde amatage n'amaterani Bonjour tout le monde, je m'appelle Kizuzokwin Alicia, je suis la fille d'Onsengimana Toneste, il est le journaliste de Umubavu TV et Umubavu.com. Il était en prison dans des années, il y a donné la justice. Si vous pouvez, vous pouvez nous donner la justice, au revoir. Bakunzi ba radio televiziyo impinduka twongeye kuza kubaganiriza none ni ku munsi twibukaho imfungwa z'abanyarwanda bafunzwe ku itariki ya 14 Ukwakira 2021 ubwo murumva ko hashize imyaka ibiri muri abo banyarwanda harimo umunyamakuru wari uzwi cyane witwa Theoneste Nsengimana bakaba baramujirije uko twabikurikiranye icyo gihe bakaba baramujije ko yari yateguye ikiganiro cyagombaga kuba kuri uwo munsi wa 14 Ukwakira 2021 umunsi abanyarwanda benshi bibukiraho umunsi wiswe Ingabire Day umunsi wa Ingabire Umuhoza Victoire umunsi twibukiraho igihe yafungiwe muri boka ko wagera mu Rwanda mu 2010 mu kwezi kwa mbere ntibyatinze arajujubwa noneho bidatinze nyuma y'amezi angahe baramufunga bamufunga nyine kuri iyo tariki tuvuze haruguru ejo bundi rero hashize imyaka ibiri nyine nyuma y'uko munsi ushyiriweho kwibuka ifungwa rye uwo munyamakuru wari wateguye ikiganiro aragirana nawe n'abandi baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu leta ya Kigali irabaho kumva irabafunga muri abo bafunzwe hakaba hari harimo aba
abaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu bari basomye igitabo cy'umugabo w'umuserbe witwa Slaja Popovic. Icyo gitabo kikaba mu Kinyarwanda umuntu yagishyira muri aya magambo: wakwiga ubuturute umutegetsi w'umunyagitugu kandi uri wenyine, nta mikoro, nta mbunda. Muri iyo minsi rero bafata uwo munyamakuru twavuze haruguru, Theoneste Nsengimana, bamufatanyije n'abo bandi babazize nabo ngo uko basomye icyo gitabo. Nyuma rero iyo myaka ibiri ishize, abo bantu bose ubu ngubu bagera ku icyenda bakaba bagifunze. RTV impinduka tukaba twaje kubaganiriza kuri ako karengane kabo, tukaribuze no kugira icyo tuvuga ku bandi, ku zindi mfungwa nazo zikomeje kurengana. Tuze kugaruka ku bibazo imiryango yazo irimo kubera gufungwa bazira karengane. Muri iki kiganiro tukaba hari abantu bakurikirana by'izo mfungwa umunsi ku munsi mu Banyarwanda, tukaba twababatumiriye kugira ngo badufashe nyine kugaruka kuri icyo kibazo cy'abo bantu icyenda bafunzwe hashize imyaka ibiri. Muri abo hakaba harimo Matata, Joseph Matata, abanyarwanda benshi tutakigerageza kubabwira uwo ari we. Hakaba hari n'umudamu Chantal Godio, ariko mbere yuko nyine ngira ibyo mbabaza kuri icyo kibazo, hagira ngo mbasabe nsabe abo batumirwa bacu kugira icyo babwira bakurikiye iyi radiyo yacu Impinduka, babasuhuza mu kubaha ikaze muri iki kiganiro. Reka ntangire ku mudamu Chantal, wasuhuza abakurikiye iki kiganiro cyacu. Murakoze Ambroise. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ndabasuhuje. Abadutize amatwi mwese, ndabashimiye kandi ko mwafashe aka kanya kanyu ko kumva iki kiganiro. Nkaba nongeye kubasuhuza, nkaba ndahangaha nk'uko Ambroise amaze kubivuga, kugira ngo tuganire ku mfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo zafunzwe ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 mu 2021. Nkaba rero natumiwe mu rwego muri urwo rwego kubera yuko mfatanyije na bagenzi banjye twita ku mfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo mu Rwanda ku buryo bwose, tukabakurikirana abo bafunzwe, tugakurikirana n'imiryango yabo, tukagerageza kubaherekeza muri ibyo bibazo no kugira ubufasha dushoboye tubagezaho. Mbese dukurikiye Matata cyane cyane, kuko icyo gikorwa cyo gufasha abo bantu bari mu bibazo ariwe twese ukidushishikariza. Nuko rero nanjye ndi mbiyemeje kumufasha gukurikirana imfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo mu Rwanda. Murakoze. Murakoze Madamu Chantal Godio. Matata, nawe wasuhuza abakurikiye ikiganiro muri make ukatubwira impamvu wumva twagutumiye muri iki kiganiro. Urakoze cyane muvandimwe Ambroise na mushiki wacu Chantal Godio, wa mwantumiye muri iki kiganiro kuri radio yacu Impinduka. Nibutse ko Impinduka ari radio yavutse mu gitekerezo cya Muvoma Idamange, kandi nawe akaba ari imfungwa ya politike izira ibitekerezo, yanze kuba igifobagane, akaba ari nacyo gituma ari muri gereza. Nubwo Perezida Paul Kagame yari arimo kwinuba ngo abategetsi bo mu nzego zose ngo nibifobagane, ariko n'abaturage banze kubifobagane barabizira, bazira yuko banze kubifobagane. Yarakwiye rero kwemeza akavuga ko ashaka abaturage bifobagane bikagira inzira. Urumva abantu bakiga kubifobagane, kuko ntabwo abantu bose bashobora
kwiga kuri bifobagane ngo bishoboke. Nkuko rero mwambajije yuko nagerageza kuvuga umubare cyangwa se amazina y'abari y'abafunzwe, numva nakomeza nkanzuriraho. Nanze kwirwa nivuga mu muranzi nyine intambara y'imyaka myinshi cyane, abakunzi ba radio impinduka wenda baba bafashe bakakanya, nababwira ko ibintu byo kurengerekeramo umuntu nabitangiye kera ntaye namenya nuko byitwa. Mfite imyaka 20 muri 73 mbonye umunyeshuri wa mbere yirukankanye mugenzi we amuhora ko ari umututsi, ndabahagarika mbabwira ko ibyo bintu bakora ari ubugoryi, ko bigomba guha kuva. Icyo gihe nabonye imbaraga z'ijambo, nabonye imbaraga zo gutinyuka kubwira umuntu ukora ikintu kibi ukamuhagarika, ubona nta n'imbaraga bafite zo kukurwanya. Nacyo tumubona Kagame ahitamo kubafunga kuko adashobora kwicarana nabo ngo aganire nabo. Kukwereka ko FPR ari ubutegetsi bw'intege nkeya cyane bw'abanyabwoba batinya no kuganira n'abafite ibitekerezo imbere yabo mu maso. Nabaha nk'urugero n'introduisa ubu Victoire Ingabire ataha mu kwezi kwa mbere, yageze i Kigali tariki ya 16 z'ukwezi kwa mbere muri 2010, aragenda rwose nk'umukobwa usubiye iwabo. Yanakoze discours, yakoze yafashe ijambo ageze kuri aeroport, ijambo ryiza cyane iryo jambo. Ahubwo twari dukwiye kureba ukuntu abantu bazajya bongera kuryibutsa Abanyarwanda. Iyo discours narayikunze cyane kuko muri iyo discours yavuzemo ijambo amahoro inshuro zitari munsi ya zirindwi. None se kubona Perezida Paul Kagame afata umuntu uvuga amahoro mu ijambo rye akayagarukaho akabisobanura, we yasobanuye ko aje guci ingoyi zihambiriye Abanyarwanda. Nka Perezida Paul Kagame yamufata bakaganira akumva ukuntu izo ngoyi bazica, ubu ngubu nta kibazo Kagame afite. Ariko ibibazo byose Kagame afite ni ubyite wagakeka yuko ngo abiterwa n'abashaka kugira icyo bavuga mu gihugu cyabo. Ntabwo nzuriya mugabo amashuri yize, sinzi ahantu yaciye, ni umuntu ufite, navuga ko afite umuco mubi utuma nyine yitwara kuri igihugu kikazamba, inzara igatera abantu bose bakagira. Reka mvuga aho ku ivuga rya Theonestense yumva na bagenzi be. Nari mbere aho ngaho nshaka gusobanura ko ibibazo bariya bizeye mvuga za politiki bafite ntabwo ari uko hari amakosa abo bakoze, nuko bafite ubutegetsi n'umuyobozi mukuru hejuru w'umunyabwoba utinya ibitekerezo, utinya kureba ko ibintu bishobora guhinduka mu gihugu abantu batagombye kwenya kumena amaraso. Aheruka hano indege arakomeza yica n'uyu munsi aracyica. Kuvuga ku munsi wo uyu munsi waduteranyirije hano uyu munsi, uyu munsi tariki ya 14 niho navuga Perezida Paul Kagame yitwaje ko abantu basomye igitabo, abantu bo muri Darufa umurinzi ubundi yari amenyereye gufata agashoka agafata agafuni agahonda ishyaka rya FDI, agiye kubona abona Madamu Victoire Ingabire mu bushishozi bwe n'umutimanama we ahisemo gukora ishyaka rishyashya rizanye amatwara mashya kugira ngo batazarivangavanga n'amashyaka agifite igice kiri mu buhungiro ngo bashake urwitwazo nk'uko bari batangiye kubigaragaza bavuga ngo yateye mu Kinigi, ngo yateye amagrenade yagize gute, ibintu byo kumubeshyera bigaragaza nyine za ntege nkeya za bwa butegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Abantu bo bafashwe ngaba ni abasore, ndavuga ko ari abasore cyane kuko n'abana bangana nk'abo mbyaye, birababaje cyane kubona abana b'abasore nk'aba batangirira muri gereza aho kugira ngo bubake igihugu cyabo. Dufitemo uwitwa Claudine Uwimana, tukagiramo Sylvestre Uwimana usanzwe yasubiye muri gereza yarayivuyemo n'ubundi y'imyaka 8 azira ko yambaye agapira gusa avuga ati turashaka demokarasi. Ibyo ngibyo yarabizize ubwabyo kubera ku gapira mukura amenyo barahondagura bajya kujugunya muri gereza bamukatira imyaka 8 yagatse bahimba ibyaha byinshi kuko ntabwo bari kwandika ko ziza agapira yari yambaye. Kuri bo ngo bavuze ko yigaragambije ngo yarwanye n'inzego z'umutekano kandi arizo zamuhemukiye zikamucura bufuni zikamuhonda. Hari Alexis Rucubanganya akaba yari umurwanashyaka mushyashya muri bariya basore baje kwifatanya na Madamu Victoire Ingabire mu ishyaka rye rishya ryitwa Darufa Umurinzi.
Marcel Nahimana nawe ni umuyoboke mushyashya wa Darufa Umurinzi. Emmanuel Masengesho nawe nuko nkeka ko ari umuyoboke mushya, ntabwo nkeka ko yari avuye muri FDI. Donc na abasore bashyashya Alphonse Mutabazi, Hamad Hagenimana, Jean-Claude Ndayishimiye, aba bakaba uko ari umunani ari abayoboke b'ishyaka rya Darufa Umurinzi, kuko na Sylvain Sibomana yari yemeye kimwe n'abahoze muri FDI, bari bemeye gukomeza guherekeza Victoire Ingabire muri impinduramatwara mu ishyaka rishyashya yari ashyizeho, yanga ko bazajya bamuvanga n'imitwe yo hanze bahimba bamenyereye gucura bufungo. Donc yari ashatse gukora ikintu original. Ubwo rero bongeraho umunyamakuru twa Theoneste Nsengimana, ko ari umunyamakuru wari utinyutse kuvuga ati umunsi wa Victoire Ingabire ndaza kubaha ijambo. Nk'uko mubiza abanyamakuru mu Rwanda barabica, mwabonye nyakwigendera umuvandimwe wacu umunyamakuru w'intwari Ntwari John William, uko bamugenjeje bakajya gufinda byabayobeye, ngo yakoze accident y'imodoka nkaho tutari tuzi ko ari kuri lisiti y'abagomba kwicwa cyangwa gufungwa. Ubwo bahisemo kumwica aho kugira ngo bamufunge, kuko bari bazi ko kumufunga leta iza imiryango yose za leta zose zizajya zihora zihamagara Ntwari afungiye iki. Ikibazo cyo gufunga imfungwa za politiki nicyo gituma ubona bananiwe no kubacira urubanza abangaba, kuko ari icyenda barandiye kubacira urubanza kubera iki? Kuko nta cyaha bafite, bameze nk'aba banyamakuru bafunzwe imyaka ine bakabafungura kuko nta cyaha bafite. Nibutse ko na Rashidi Hakuzimana, Abdul Rashidi Hakuzimana nawe nuko bakomeje kugenda nawe imyaka ibiri irashize. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ko mu Rwanda baba babona nta butabera buhari, bakaba babona bahohotera abantu, bakagira igihe bakorwa n'isoni bavuga ati uru rubanza turaruca dukatira umuntu bigende gute. Nkeka ko ari nako bizanagenda ku mugore Madamu Mukamana Marie Louise, umugore wa Bicahaga nawe ufunzwe kubera ko batashoboye gufata Bicahaga ngo bamwice cyangwa bamufunge bamuhohotere bafashe umugore we. Ibi nabyo bizabatera isoni, umugore bazamubyinishe muzunga nawe azamaramo imyaka tutamenye umubare. Noneho raporo y'Abimana yarayiteje ubundi yaje isohoka ivuga ibibazo byose. Numvise ngo Yorani Makoro umuvugizi wa leta arimo kwikanira, arimo kwitotomba ngo bavuze ngo barabana. None se Imana yarayite niba yavuze ngo bafunge abantu b'inzirakarengane nk'aba ngaba mu Rwanda? Bagira ngo abantu ntabwo batekereza. Mshyisi niwe avuze ati abantu bagira ubwenge cyangwa nta bwenge. Birababaje cyane kubona igihugu gifite abakadere bangana kuriya, kikagira abavugizi ba guverinoma, kikagira umukuru w'igihugu wirwa kangata hirya no hino avuga yuko ngo ari igitangaza ku isi, akaba afungira abantu ibitekerezo byabo kugira ngo aganire nabo no kugira ngo ashyireho komite ya dialogue ireba ko ibintu bihinduka mu Rwanda. Uwagakeka yuko ngo nakomeza gutera ubwoba, agakomeza gukanda no guhotora abantu no kubaniga no kubapfuka ku munwa yuko ngo ibibazo bizagenda biriya ni ubugoryi, kuko nta bibazo bijyanwa n'uko abantu babishyize ahantu mu kabati bakabyingirana, ibibazo bishira kubera ko abantu babiganiriyeho. Akaba ari ikibazo rero mbona Perezida Paul Kagame afite, ari nacyo gituma buri muntu wese utinyutse kuvuga na Bicahaga nawe yahunze bamugeze kure, bari bamugwe ko bazamwica, ko yigeze gufungwa imyaka icumi azira jenoside kandi ntayo yakoze, nawe ari umucikacumu wa jenoside. Birerekana iki? Birerekana ko mu Rwanda hari icyo kintu cyo gutinya. Victoire Ingabire yaragiye ahageze batangira guhimba ngo nyina yakoze jenoside, kandi nyina nta jenoside yakoze, nyina yabaye aho, ahubwo nyina yahise ahimbirwa ibyaha bya jenoside. Mama wa Victoire Ingabire bahise bamuhimbira ibyaha bya jenoside kugira ngo batere ubwoba, kugira ngo n'abanyarwanda babarindagize bababwira ko Victoire Ingabire nubwo atari ahari muri jenoside ngo yice abantu, ko nyina yabishe. Ubwo mbese urumva ko ni kwa kundi ushaka gusiga umuntu icyaha cyangwa ubona inka y'imbyeyi wayibura iki bituka utudore igicebe cyayo. Rero nabyo birerekana wa muco nyine wo gutinya ibiganiro, wo gutinya impinduramatwara. Sinzi niba ntarimo gutwara umwanya munini wowe uri kuwutwara. Ubwo nyuma yaba rero hari abandi bafunzwe, wenda twaza kubavuga mu cyiciro. Turabagarukaho, reka guce mu ijambo, turabagarukaho, reka duhe akanya na Madamu Chantal Godio
watubwiye nyine mu mbare y'abantu bafunzwe bafashwe kuri iriya tariki. Noneho reka Madamu Godio atubwire uko babayeho muri gereza, imiryango yabo imerewe ite, ibayeho ite. Ijambo ni ryawe Madamu Chantal Godio. Murakoze. Icyo kibazo rero ni ikibazo kirekire, ni kirekire, ikibazo ni kigufi, ariko gusobanura icyo kibazo ni ibintu birebire. Donc ubwo ndafata umwanya ushoboka nsobanure, kuko kuvuga uko babayeho muri gereza no kuvuga uko imiryango yabo ibayeho ni ibintu biteye ubwoba kandi birebire neza. Ariko icyo navuga ni uko abo bantu ubuzima bwabo ni iyicarubozo, aribo nyirizina abafunzwe, ari n'imiryango yabo, babayeho ubuzima bw'iyicarubozo gusa nta kindi. Ni ukuvuga ngo abo bantu muri kuri etape zose z'ubuzima bwabo, kuva bafatwa, kuva babuzwa uburenganzira bwabo, bakorerwa iyicarubozo deja bihera babafata igihe RIB batumiye cyangwa igihe bafashwe babakorera iyicarubozo. Ni ukuvuga ko iyo badashimuswe bohererezwa ubutumire ku matelefoni, ibyo bintu ntago bibaho, cyangwa bakanabuboherereza mu gicuku bakabwira umuntu ngo yanaryamye ngo twakugejejeho ubutumwa ngo ejo saa tatu zitabe umuntu, kandi ubwo butumwa bamwoherereje yaryamye, utakwitaba ukaba bakaba bagukoreye ikindi cyaha. Noneho wanakwitaba bisanzwe wibwira ngo witabye ubutegetsi, witabye RIB yagutumiye, bagahita bagufunga nta n'icyo bakureze, bagahita ugahaguruka mu rugo uvuga ngo ngiye kwitaba convocation mu rugo rwawe bakakubura. Icyo gihe rero abantu bamaze kubimenya uko RIB ibigenza, umuntu yatumwaho akabanza kwitegura, ubwo ni ukuvuga ni torture mu mutwe, n'iyicarubozo, umuryango wose ukagwa mu bwoba, bagatangira kwitegura ko umuntu agiye gufungwa. Icyo gihe murumva ko nabyo ari iyicarubozo. Noneho rero iyo uyu ugezeyo muri iyo witabye iyo convocation, ntacyo uregwa, bakavuga ngo bagiye kuba bagufunze iby'agateganyo iminsi 30 ngo uburane ifungwa n'ifungurwa, ugaheramo imyaka ikaba imyaka. Ibyo nabyo ni iyicarubozo. Noneho rero niba ugize n'amahirwe, nduzi ko nabyita amahirwe, ugacibwa urubanza ukagezwa muri gereza cyangwa utaranarucibwa ariko bagahita bagushyira muri gereza, ni iyicarubozo ryo rwose rirambuye. Ni ugukubitwa, ni ukwimwa amafaranga yawe bawohererejwe n'umuryango wawe, niyo wabasha kugira icyo uhaha no kugira icyo bakoherereza mu rugo rwawe, nabyo bakabikubuza kubikoresha uko ubyifuza. Ibikoresho wohererejwe by'uburyamo, by'isuku n'iki, bakakubuza bakaba bakanga kubyakira. Iryo ni iyicarubozo rikorerwa izo mfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo. Ibyo ngibyo nari mbivuze gutya en général. Tuzi twese yuko ko mu masezerano ya Nations Unies yo kurwanya iyicarubozo n'ubundi bugome bukorerwa abantu cyangwa guteshwa agaciro mu bihe byose, nta mpamvu n'imwe yemerewe yo gukorera umuntu iyicarubozo, ariko mu Rwanda birakorwa. Buri wese ategetswe gukora, utegetswe gukora iyicarubozo niyo yaba abitegetswe n'umuyobora, ubundi agombye kwanga. Ibyo nabyo byanditswe mu mategeko ya Nations Unies yasinyweho n'u Rwanda. Ariko ibyo mu Rwanda umuntu yica undi urubozo akitwaza ngo nabo hejuru babintumye, nta duruwa ufite, nta burenganzira ufite bwo kwica umuntu urubozo ngo nuko wabitumwe n'abakuyobora. Nari maze kuvuga ku byerekeye ubutabera, ubu reka ncemo ibice bice imibereho y'abo bantu nk'uko wambajije uko babayeho muri gereza. Tugiye ku cyerekeye ubutabera, nabwo muni iyicarubozo bakorera, ya minsi 30 bavuga ngo bafunze umuntu ngo aburane ifungwa n'ifungurwa, iragenda ikamara imyaka. Nk'uko ngubu abangaba turi kuvuga bamaze imyaka ibiri
kandi ngo bategereje ngo ko bababwira niba bari butahe bakazajya bagakorerwa ankete bagashakisha ibimenyetso by'ibyo babarega babahindiye ngo mu minsi 30 niyo bazaba birangiye ibyo ariko imyaka ibiri irashize nta kintu kirakorwa mwumvise na wa mwana umwe muri izi mfungwa akajambo yavuze gateye agahinda umubyeyi wese ukumvise umutima urameneka kubona umwana w'imyaka irindwi ari uri gutakamba ati papa amaze imyaka ibiri bamufungiye ubusa dutegereje ubutabera nta kintu tuzi imyaka ibiri irashize ni ibintu biteye isoni ku byerekeye ubutabera muri kiriya gihugu niyo bagize ngo ngo izo manza ziraje biba ari ikinamico nta manza ziba zirimo ni ibintu babakinaho gusa noneho rero tukiri kuri ibyo ngibyo by'ubutabera wenda amatataraza nabyo kubikomozaho hari ibyaha babashyiriyeho hariya bari abantu uko ari icyenda babahimbiye ibyaha babitereka aho ngaho ibyo byaha ngo ni ugushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi ngo cyangwa kujya muri uwo mutwe ngo ni ugucura umugambi wo gukora ibyaha byo kugirira nabi ubutegetsi buriho cyangwa perezida wa repubulika ngo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda kurwanya ububasha bw'amategeko ngo kwigaragambya cyangwa gukora ngo cyangwa gukoresha inama mu buryo bunyuranyije n'amategeko ngo gukwiza amakuru atariyo ibyo nibyo byaha barega bariya abantu bakabihurutura bakabiterera aho ngaho ariko reba imyaka bamazemo ngo bari gukora nkete abantu baremeye bati icyo gitabo twaragisomye izinda nkete bari kujya gukora ni izihe bababuranishije bakazana ibyo bimenyetso byerekana ko kuba barasomye igitabo ari icyaha bagakatirwa niba koko barakoze icyaha uretse ko nta cyaha kirimo bikagaragara twese tukabibona niyo mpamvu biba ari ikinamico aba ari ukugira ngo babumvishe gusa ngo niko byitwa mu Rwanda noneho rero ibyerekeye gusurwa ziriya mfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo ni iyicarubozo riteye ubwoba mbese ubundi usura asaba uruhushya icyumweru mbere y'itariki asaba noneho abacu rero abariya baziriya mfungwa zacu za politiki n'iz'ibitekerezo yego igihe kimwe na kimwe igihe babishakiye si kuri bose iyo tariki barayibaha noneho umuntu akaza gusura akahagera tuvuge saa tatu baramuhaye gahunda bati umuntu uzamubona saa tatu n'igice urinda ugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba ukicaye aho ngaho utegereje ko uwo muntu wawe bamukuzanira rimwe na rimwe ntibanamuguhe bakamukuzanira nk'iminota 15 umaze umunsi wose wicaye aho ngaho umaze iminsi ibiri wenda uturutse ikantarangiye mu zindi prefecture za kure wagiye usaba amacumbi abavandimwe urahageze bakwirijeyo umuntu wawe baramukuzaniye nimugoroba cyangwa nabwo ntunamubonye iminota itageze no ku icumi ngo birarangiye iryo ni iyicarubozo ari ku mfungwa ari ku muvandimwe we ubwo mu muryango we wagiye kumusura ikindi irindi yicarubozo bakora muri iryo surwa iyo baguhaye umuntu wawe ngo muganire umusirikare umupolisi araza akabicara iruhande ubungubu ngo basigaye ari babiri umwe yicara iruhande rw'uwasuye undi akicara iruhande rw'usurwa agakurikira ibiganiro muri kuvuga bikaba n'igihe yivanga mu biganiro byanyu wavuga ikintu akakuvuguruza kandi waje gusura umuntu wawe ibyo bintu hari aho mwabibonye kuri iyi si iryo ni iyicarubozo riteye ubwoba noneho rero dukurikije ubuzima bw'abantu bari hariya muri gereza ibyo nari mbivuze en general ngiye kubaha icyo bita journée type mu gifaransa sinzi uko nabyita mu kinyarwanda mbese uko umunsi w'imfungwa ubuteye ibyo nabyo ndabivuga en general guhera saa kumi za mu gitondo kugeza saa kumi n'ebyiri hari ibyo ngo bita imirindi yo mu rukerera imirindi yo mu rukerera rero ngo ujya kumva abantu ngo putu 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 barirukanse ukagira ngo inkuta zikuguyeho bari kwirukanka kuva saa kumi kugeza saa kumi n'ebyiri bakiruka mu mpande zose za gereza ubwo izo mfungwa ziba ziruka mu gihururu ab'intege nke bakahagwa bamwe bakahamugarira hari n'igihe rwose bahakura uburwayi bubica
muri iryo vururu ngo baba bajya he rero ngo imfungwa ziba ziruka zijyaho igikoma cy'amasaka cyatekewe. Icyo gikoma rero akenshi kiba cyuzuye imyanda, kiba cyuzuyemo umucanga, amabuye, amacupa, nta na gasukari kaba karimo. Ubwo iyo ni mu gitondo, ubwo nako ubwo ni uko umunsi utangira. Kuva rero saa kumi ndongo kuva saa kumi kugeza saa kumi n'ebyiri baba bari muri ibyo, kuva saa kumi n'ebyiri kugeza saa moya n'igice ngo baba bari mu tuntu tw'uturimo tunyuranye. Ubwo niza activite babashyiraho zo gukora amasuku muri gereza. Bamwe abategetsi bo mu magereza banaprofiteraho bakazana ibikorwa by'iwabo, bakazana nk'intebe ngo babasanire, mbese bakabakoresha uburetwa nta wuhembwa, bakabakoresha utwo turimo twabo, bakabubakira, bakagira gute, mbese bakabakorera imirimo ku ngufu. Noneho kuva saa moya n'igice kugeza saa sita barabareka ngo buri wese akajya gukora utuntu twe ku giti cye. Abenshi baba bari mu masengesho, noneho haba hari n'abari kwiga, ariko ubwo ni entre nyine baba biga ubusa, ntabyo baba biga n'ibyo kubabeshya beshya. Noneho no muri utwo twaturiye tunyuranye bagakomeza nyine iyo mirimo y'uburetwa babakoresha yo kubakoresha ibintu byabo baprofita ubwabo abo bategetsi. Kuva iyo saa tanu zigeze rero niho muri uretse ibyo turabigarukaho bya kantine, ibyo bita kantine na n'utuntu twa epicerie tw'utubutike bashyize muri gereza, ariko natwo ni business zabo. Icyo gihe abafite amafaranga babaha uruhushya rwo kujya gukora komande, ubwo ni saa tanu. Ibyo bintu bakomanze saa tanu bazabibona saa cyenda saa kumi gutyo. Noneho saa saba zagera muri gereza barasimburana guteka, abatetse ibya gereza batangira kwarura saa tanu. Ubwo ibyo batetse nabyo ndaza kubibabwira ibyo ari byo. Noneho ubwo kuva saa saba kugeza saa cyenda ngo baba bari kwarura, bagatangira kugaburira mbese abagomba kurya. Ariko ibyo bintu ukuntu bikorwa ni ibintu biteye ubwoba, ni iyicarubozo ryo mu rwego rwo hejuru, ngo haba hari imvururu ziteye ubwoba muri iryo gabura, ku buryo bamwe bahiramo, bamwe bajugunywa mu bisafuriya, bamwe bajugunywa mu muriro, bamwe abandi bamenwaho amazi acyuye. Donc baranaprofita abacungagereza muri gahunda zabo z'iyicarubozo bakabwira nka bamwe bati kanaka nahinguka mu mumeneho nk'amazi ashyushye par exemple. Noneho rero kubera yuko ari ibintu bagenda basimburana, abafite amafaranga bafite ubwoba cyangwa bakeka yuko bashobora gutegerwayo, bareba abo bishyura bakajya kubibakorera bigenda. Noneho rero ubwo tuvuye ku byerekeye uko umunsi uba uteye muri make, noneho muri detaye tujye mu icumbi, mbese aho barara nabwo ni irindi yicarubozo. Bamwe bafungiye, ubwo turi kuvuga ku mfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo kuko nizo site y'iyicarubozo. Bamwe bafungirwa mu myobo, ibyo twarabyumvise, batanze ubuhamya abo bikorerwaho mu myobo irimo amazi. Abandi bafungirwa mu mahema ya plastiki, mu ihema rya plastike iyo hashyushye. Donc bitewe no ha umunsi ugeze ku manywa, nyine muri Afurika mu Rwanda murahareba, mu gitondo haba hari amafu, izuba ryatangira kuva muri iyo plastike uhiramo neza neza. Noneho umugoroba waza, imbeho yaza, nabwo imbeho ikagukubita ikenda kukwica. Ubwo ibyo nyine biba ari ibintu baba barakarikiye bati ngaho nawe hamwe aho ngaho. Abandi bafungirwa ahantu hava, donc harimo imyenge, imvura yagwa nta kindi barakubwira bati se ko hava ikaguhitiraho. Abandi bafungirwa ahantu hato cyane, mu buso buto cyane, ku buryo ari benshi, bakaba bagerekeranye, baryama hasi, kandi nabwo kandi hanyagirwa, mbese kuryama ni ukwihinahina. Abantu nyine bakuriramo ubumuga iyo hashize iminsi.
noneho rero tujye ku bwiherero, nabyo ni irindi yicarubozo. Ubwiherero ni nk'aho nta bubaho kuri abo bantu bashyirwa mu kato b'imfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo. Imfungwa ziri mu kato nta bwiherero zigira. Imfungwa zimwe zemera kwicwa n'inyota, mwumve. Umuntu akemera akicisha inyota, umuntu akemera akicisha inzara kugira ngo ataza gukenera kujya kwihagarika cyangwa kwica umuntu ukomeye. Akamara iminsi ibiri itatu yifashe yiyicisha inzara kugira ngo ataza gukenera kujya kwihagarika cyangwa kwica umuntu ukomeye. Ubwiherero naho kwiyuhagirira biri mu mwanda utagira ubusobanuro. Na itekereza kukubwira ngo ujye gukarabira ahantu utabona naho ukandagira kubera umwanda, harajemo ibintu by'ibisimba utamenya ibyo ari byo, kuko serivisi zo kuhanetoya zihari. Hakaba na tuwarete nkeya cyane ngo bagira, hari abagira tuwarete 10 ku bantu 1,500. Uburyo kujya kwituma ni ugutonda umurongo. Hari abantu ngo batonda umurongo kuva mu gitondo ukagera nimugoroba utaragerwaho. Yewe ntoza imibereho mibi ya hari aziragireze zo mu Rwanda ni ntabwo wayivuga ngo uyirangize, kuko njye mbona ari uburyo iriya leta FPR yashatse yo kugira ngo yice abanyarwanda buhoro buhoro ntibizamenyekane. Nyine ubwo abagira gutya bakagira za toilette ni abafungiye aho bita muri VIP nyine, ariko nabo nubwo bafite toilette abenshi ntizifungwa kandi nazo ziba zirimo imyanda, ariko nibura bo baba bazifite bagashobora kuba bajyamo. Nabo bamwe na bamwe nabo baremera bakicishwa, bakicisha inyota, bakicisha inzara kugira ngo bataza kujya gukenera kujyayo. Reka nyarutse vuba vuba kugira ngo tudatinda cyane. Ibyerekeye ubuvuzi rero, ubuvuzi nabwo ni irindi yicarubozo. Ni ukuvuga ngo nta suzuma babona iyo babikeneye. Ibyo bikorwa kuri bose. Abafite uburwayi buhoraho ntibakurikiranwa. Nka Karasira mwarabyumvishe, na Theo nawe afite uburwayi bwa diyabete, nawe ntabwo akurikiranwa bihagije. Abafite imiti ihoraho ntibayihabwa ku buryo buboneye, nyine nka Karasira na Theo. Abakubiswe nyine, kuko tuzi ko banakubitwa igihe nyine bagira porogaramu yo kubakubita, abo rero nabo ntibavurwa ibyo bikomere cyangwa bakavurwa nabi. Tuzi Mushayidi nawe ko arwaye, kuva igihe yarwaye nawe nyine uburyo avurwamo n'ibibazo. Idamanjye we n'ibindi bintu biteye ubwoba, wenda twaza kubivugaho nitubona akanya. Icyuma nawe yigeze gukubitwa nabi cyane ariko ntiyavurwa. Hari undi muntu tutajya tuvuga cyane witwa Nkusi Jean Bosco, nawe yigeze gukubitwa pe arakubitwa ahindurwa intere, nawe ntiyigeze abona ubuvuzi buhagije. Iby'isuku nari mbinyuzeho gahoro, ariko ni ukuvuga ngo imfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo zibuzwa ubwo burenganzira bw'ibanze bw'isuku. Gereza ntiyemera kwakira cyangwa yakira nabi udukoresho tw'isuku tuzanywe n'imiryango yabo, cyangwa n'ibintu bikenewe nka matora, imyambaro, isabune, korogati, umuti w'amenyo. Ibyo ngibyo byose gereza ikanga kubyakira, bakarwara inda, bakarwara imbaragasa, bakarwara amenyo, bamwe amenyo rwose akavamo. Ibyo ngibyo turabizi, kuko muzi ibintu Dr. Theoneste igihe yasohokaga ukuntu yabisobanuye, ukuntu abantu bose amenya agwa kubera ko nta hygiene y'amenyo ihari. Noneho rero ngarutse kuri bya bindi by'ifunguro byo kurya, kwa kundi nabivuze kwa Ange nayo ukuntu bikorwa, ukuntu uko bigenda, ariko nagira ngo nongere ni insiste ku kantu ko hari uburyo bubiri bwo kurya muri gereza zo mu Rwanda. Hari uburyo bwa kantine, ni ukuvuga ngo umuntu ufite amafaranga ashobora kugenda akishyura.
noneho hakaba hari n'uburyo bw'ifunguro ritegurwa na gereza rimwe twavugaga bajya guteka umunsi wose ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo iyi episere habarizwamo ibyangombwa bya buri munsi bidapfa, ni ukuvuga amasabune, imiti y'amenyo, ibyo kurya bidapfa nabyo bidatekwa nk'imbuto, surtout imigati, ibiryo byo mu bikombe za biswi, ibiryo bihiye byo kuribwa ako kanya nabyo biba bihari barya rimwe mu munsi. Noneho igaburo rya gereza ryo nabyo ni rimwe ku munsi, ku rimwe ku munsi ariko mu gitondo haba cya gikoma twavugaga cyuzuye imyanda. Noneho hakabaho n'ibiryo byo kurya birya batetse saa sita, ni ibishyimbo n'impungure gusa, mwumve iryo gaburo. Donc abantu batagira babasura, abantu batagira amafaranga, abantu tutazi bani bagiranye barya ibyo bishyimbo n'impungure ubuzima bwabo bwose. Buri mugororwa agiye igihe cyo kujya guteka, kubera rero ya insecurity nababwiraga iba muri ibyo bintu byo guteka, bamwe bagwa mu masafuriya bakaba banapfa bakagwa mu muriro kubera ukuntu ari ibintu bikomeye, abifite bareba ababibakorera. Iryo naryo murumva ko ari iyicarubozo, ntabwo gereza yagombye gukora ibindi ibyo bintu nk'ibyo ngibyo. Noneho rero ku byerekeye abangaba bacu specially, hari abo kuri ya episode twavuze amafaranga yabo kugira ngo abagereho, ibyo ngibyo mwarabyumvise, wenda tuzabikorera ikindi kiganiro by'ukuntu amafaranga bahabwa aba no gukora na yandi bagera aho bakababuza kujya kubiguha. Niyo babibahaye baraza bakaba banabibajugunyira. Hari n'abo banga ko bajya bose bakaba bamara iminsi ibiri batariye. Donc murumva yuko iryo yicarubozo rimeze gutya ku muntu ufite ubushobozi bwo ufite amafaranga ye kugira ngo ikiganiro cyacu kitaza kuba kirekire cyane. Nagira ngo wenda mbaze Matata ko yagira icyo avuga ku bandi barenganira mu magereza. Abanyarwanda benshi tuzi dayiri nawe Chantal wabakomojeho, nyuma avuge ku cyo yasaba abanyarwanda muri rusange twakorera ziriya mfungwa zacu. Matata, ijambo ni ryawe, niba ukiri hafi. Ndahari hafi rwose, ndaje mfungure kamera. Donc wagira icyo tubwira ku zindi mfungwa zizwi cyane zikiriho, zagize amahirwe zikaba zikiriho, n'icyo wasaba abanyarwanda muri rusange twakorera imfungwa zacu zikihanyanyaza zikiriho. Murakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Hari izindi mfungwa zimazemo n'imyaka myinshi irenze yaba bamazemo imyaka ibiri, aba basore batoya bajene abangaho muri Darufa Murinzi na Silvesi Bomana wahoze muri FD Inkingi, n'uyu munyamakuru Theoneste Nsengimana asubiye muri gereza bwa kabiri, bari bageze kumufunga ukwezi kumwe mu gihe cya Covid, nabwo bamusiza yuko yagiye hari umugiraneza munyujijeho ibyo kugabura nabyo nyine mu rwego rwo kugira ngo bamuce intege, umugiraneza atazongera no kujya icyohereza muri Covid abantu bashonje, nabyo bakora iyicarubozo
bageza gukora iyicarubozo Theoneste wari uhari abandi no bifungwa ni bandi nibutse ko imfungwa ya politike bakuye hanze Mushayidi Deogratias yari yaragiye muri Tanzania avuye hano mu Bubiligi noneho baza kumugambanira abapolisi bo muri Tanzania baramufata bamwohereza i Burundi kuko yari afite ibyangombwa bitari ku mazina ye by'i Burundi bageze i Burundi rero abashinzwe umutekano w'i Burundi bamugurisha ndavuga ngo bamugurisha kuko ubundi imfungwa ya politiki ntawe uyisubiza mu gihugu yavuyemo bamugurisha i Kigali kubera gusa imyumvire mike ya nabo kandi bibagiwe ko nabo babaye imfungwa babaye nako impunzi za politiki Mushayidi rero yafunzwe yashimuswe mu Burundi tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatatu muri 2010 ni ukuvuga ko ari we wabanjirije Victoire Ingabire muri gereza Victoire Ingabire muri gereza amusangamo tariki ya 14 z'ukwezi kwa cumi nawo muri 2010 mu rwego rwo kugira ngo nyine bacecekeshe abo bantu bose bashaka kugira icyo bavuga Mushayidi yaravuye hanze avuga yasohotse mu Rwanda ari umunyamakuru ari we wari perezida wa Maison de la Presse donc inzu y'abanyamakuru ageze hanze ajya mu mashyaka ya politike asubira muri Tanzania agiye kugira ngo yegere u Rwanda akorere politike muri Tanzania bo rero baramufata bamujyana mu Rwanda bamuhimbira yuko ngo yari yarashyizeho umutwe batashoboye gusobanura uwo ari wo kuko ntabwo nta gitero yigeze atera mu Rwanda navuga ko ari we umaze mu imyaka myinshi ko bamukatiye na burundu tariki ya 17 z'ukwezi kwa cyenda muri 2010 donc yakatiwe mbere ya Victoire Ingabire Victoire Ingabire byafashe igihe kirekire bamukatira imyaka 8 ajuriye bayikuba kabiri bamukatira imyaka 15 ibyo nabyo biri muri gahunda yabo yo kugira ngo umuntu ushaka kwiyamamariza umwanya wa perezida wa repubulika nibura bamugendere imyaka 15 na Victoire Ingabire niyo yakatiwe na Pasteur Bizimungu niyo yakatiwe na Theoneste Niyitegeka niyo yakatiwe imyaka 15 ku bantu bashaka kwiyamamariza ishyaka rya politiki wagize amahirwe kubera abanyamerika ni Diane Rwigara wari ufunganywa na nyina na murumuna we Anne Rwigara bakaba baravugiwe na leta y'abanyamerika ko murumuna we yafunguwe kare ajya muri amerika ageza kubavuganira nk'uko na Rusesabagina yatabawe n'abanyamerika hari izindi mfungwa rero zihari hari umuyoboke wa Darufa umurinzi witwa Theophile Ntirutwa ubwo yazize ko tariki ya 11 z'ukwezi kwa gatanu muri 2020 yatewe n'abantu baje kumwica bagaba igitero baje kumwica bahahurira n'umupasiteri wari waje kugura akantu muri iyo butike ye hari i Rwamagana witwa Theoneste Bapfakurera baravuga bati witwa Theo ninde Theoneste Bapfakurera ko ari yari imbere yari inyuma ya kontwari ari wagera abantu ababwiye ati nitwa Theoneste nako nitwa Theo bahita bamutera ibyuma baramwica noneho Theophile wari muri kontwari imbere wacuruzaga ahita nyina anyerera ahungira mu kindi cyumba bamaze kumenya rero yuko batishe bishe umupasiteri udafite ahuriye n'ishyaka rya Darufa Murinzi kandi bari baje guca umutwe iryo shyaka rya Darufa Murinzi kuko Theoneste nako Theophile Ntirutwa ni umuyoboke ukomeye cyane navuga ko ari we watangiranye na Victoire Ingabire muri 2010 yafunzwe inshuro zitabarika bamushimuta inshuro zitabarika ubwo rero babonye adapfuye bamuhimbira icyaha ko ari we wagambaniye ngo akicisha Pasteur Theoneste wari umukiriya we wari wari urumva nyine mu Rwanda bafite repertoire y'ibinyoma byo kugira ngo bafunge umuntu impamvu yo gufunga umuntu mu Rwanda inganururo barayihimba niyo hari ikintu kitagomba gufunga umuntu ho barakiremereza kigafunga umuntu indi mfungwa rero nayo ihari muri kiriya gihugu ndumva hari uriya musore Vincent Abayisenga wabaga kwa Victoire uriya baramunyereje nta wavuga ko agifunze baramwishe awe kuko bakunda kuvuga yuko ngo nibadafunga umuntu inshuro ebyiri na cyuma yarabivuze bajya kumvuga aravuga tubaranyisha ati mbasezeho mwese yazwi ko na Kizito Mihigo nuko bamwishe bamufashe bwa kabiri wiwi ntabwo kandi nta cyaha yari yakoze yari yashatse guhunga igihugu kitamuha amahirwe aho yari ameze nk'imfungwa kandi twa ko yafunguwe yagiriwe imbabazi ubwo rero uwo wari uvuze mu kanya Vincent Abayisenga
bensa bayisenga tubona yarapfuye nk'uko bakomeje kwica abagenzi be notama mutuimana anserme nawe babonye nyine agiye atura kwa Bigitwara Ingabire aramufasha abona arakora mbese icyo bakora kubera ko Bigitwara Ingabire wenda bavuga bati turamutse tumwishe byasakuza cyane bageza kumuca amaguru n'amaboko umuntu wese kumufasha bakora ibishoboka byose kugira ngo bamukure mu nzu umuntu wese umuvugisha wari uzi ko n'umukozi we warindaga isambu ye naye bamwikoreye bakamwirukankana bakamutesha umutwe bamaze kumusenyera akazu yari yubakiye muri ako gasambu kandi kari akazu gatuma aturamo ni ya nzu y'abakozi nta nzu nini mvuga ngo wamusenye kandi nta nubwo yari yubatse muri kadasitere y'umujyi mu buryo ngo yubatswe gite ariko kubera ko mu Rwanda umuntu iyo bamushakaho akamunani bamuhimbira ibyaha ushobora no kubaka ahantu habigenewe bakagushakaho icyaha bakaba kutatse uruhushya ko wasannye wagize ute nyine amayeri yo gufunga no guhohotera abantu mu Rwanda ayo ngayo arahari ni menshi hanyuma rero hari na Madame Damage Yvonne Ryamugwiza mwamuvuze mu kanya we nta barirwamo ye bamufunze ko yatinyutse kuvuga Abdul Rashid Hakuzimana nawe nuko bamufunze kubera ko ari umwe nawe yavuze anavuga ibintu byinshi bikomeye anavuga icyatumye yari yafunzwe imyaka ya mbere itanu na umunani azira yuko yashatse kunga Perezida wa Repubulika Paul Kagame n'uwahoze ari Perezida wa Repubulika Pasiteri Bizimungu urumva rero ko ikibazo mu Rwanda bafite sinzi niba hari undi nibagiwe mu mfungwa za Nkusi Nkusi Joseph cyangwa Nkusi Joseph ntuza Jean Bosco Jean Bosco ni Nkusi wo mu ishyaka rya RPD rya Kayumba rya Dr Kayumba Christophe nawe bakumbira ibyaha hari undi wavuye muri Norvege cyangwa hari Nkusi Joseph uwo nawe yazize yuko yakoraga yari afite ikinyamakuru cyitwa Shikama Shikama wewe internet baramugambane aza kugira ibyago yari muri Norvege abantu bo muri Norvege baba polisi wenda harimo nakagambane kandi mu bihugu bya Norvege inkotanyi tuko zinjiyemo ziciye mu marezo y'abayahudi zikagambanira abantu rwose bagakubitwa ishufuni bikarangira Joseph Nkusi nta cyahagira yari profeseri muri universite i Butare aza guhunga bagiye kumwica kandi yahunze ari uko bagenzi be baritaye mu gutwi baramubwira bati iva ahangaha batakugirira nabi bashaka kukwica cyangwa bakagufungira umuso ahagenda ajyayo agezeyo ubwa mbere Norvege iramuexpulsa imwohereza mu Bugande Abagande baramuexpulsa bamwohereza muri Norvege urumva amaze rero kujya muri Norvege navuga wenda yuko wenda atatwitabaje ngo tumufashe uko njyewe nagiye mfasha abantu benshi bari muri ibyo bihugu navuga ko ari mu kitumva ingoma ni ibihugu bitazi u Rwanda bitazi amanyanga y'agatsiko k'amabandi yo mu Rwanda amayiri yabo ibinyoma byabo ubwo rero Joseph Nkusi bajyanye sinimbuka neza amatariki yamujyanye ariko yaherekejwe nawe nk'aha afite icyaha kandi nta cyaha abapolisi baramuherekeje bamugeza mu Rwanda ngo yaziraga ngo ko yakritize FPR kuri rezo sosi yeye injuta none se nawe yazize kuvuga no gutanga ibitekerezo bye noneho ubwo rero uriya ntuza Nkusi Jean Bosco niwe wabanje gufunga mbere mu rwego rwo kugira ngo bateshe umutwe Dr Kayumba Christophe babanza gufunga akaboko ke uriya bafunze niwe wagomba kuba umuvugizi bahita rero bamufunga mbere rugikubita noneho bituma bageza nyine gutesha umutwe Kayumba bageza aho na Kayumba baramufunga babonye ko bagiye kumushakira ibyaha bidafatika bya guhimba nuko bashyiraho ngaho reka nkubaze noneho akantu ka nyuma wasaba icyo abanyarwanda muri rusange kubireba imfungwa icyo nasaba abanyarwanda ni uko bamenya ko ziriya mfungwa ari abavandimwe babo bakamenya ko nta munyarwanda wagombye kuryama ngo asinzire azi ko hari abantu barengana bari muri gereza uhereye kuri bari abanyepolitike kuko ni nabo bahindukira bakavugira abandi
ni nacyo gituma Kagame akora ibishoboka byose kugira ngo umuntu wese utinyutse kuvuga ibibazo biri mu gihugu, utinyutse kuvugira abarengana, bahita bamukubita ishoka ku kanya. Icyo ni cyo Kagame atinya, ari nacyo kigaragaza intege nkeya z'ubutegetsi bwa FPR, uko nyine bazi neza ko nta jambo bafite mu gihugu cyabo, kuko batijya kuganira n'abantu. Bazi neza ko babayeho ku gitugu, babayeho ku bintu by'urugomo, ku bintu by'ubugome, ku bintu by'ubujura byo kwiba, kwambura abaturage, kubambura ibyabo. Mbese ni iterabwoba, ni iyicarubozo, ni n'ubujura na ruswa bakoresha iriya mishahara baha abadepite, baha abaminisitiri, imishahara y'abantu bashinzwe kuba ibiragi. Mbese ni igihembo cyo kuba ikiragi. Umutegetsi mu Rwanda iyo bamuhaye umwanya aba ikiragi, none bakamuhembera uburagi bwe kuko nta kindi aba yashoboye gukora. Nkaba rero ngira ngo Abanyarwanda bumve ko ririya terabwoba nibo bazarica, nibo bagomba kubyara. Abanyarwanda bagombye gukora ibishoboka byose bakajya bajya gusura ziriya mfungwa, nubwo bibakurura ibibazo. Muribuka rwose intwari Anyesi Nkusi Uwimana yajyaga ajya kubasura nk'umunyamakuru, babonye uko bamugenjeje n'abarabaje baramushimuta, barabeshya ngo aze kuvuga yuko ngo yari yatorotse ngo yamufatiye ku Gisenyi, ariko bari bamushinze gukomeza kuvuza induru. Noneho bahitamo kumucecekesha, arabyemera nawe bitewe n'uko afite umubyeyi urwaye akagira abana buzukuru bato. Ibyo nyine bikaba ari ibibazo byatumye nyine agondeka. Birashoboka. Icyo nashaka kuvuga ni uko Abanyarwanda batagomba kubyemera biriya ngo babyikore, bagomba gukomeza bagahagarara. Izindi mfungwa rero navuga ntabwo bizaba amazina yayo, ni imfungwa z'abakono, kuko nabo bafunzwe nk'abanyepolitiki, bafunzwe nk'imfungwa za politiki. Kandi bariya abantu nibo bari bagize amaguru n'amaboko, nibo bari bagize amaso n'amatwi ya Kagame. None rero nabo kubera kubikanga no gutinya kuganira nabo, nabo yarabafunze, abahohotera, ababeshyera yuko ngo barimo kubyara amacakubiri. Kandi uriya muco wabo w'abakono wari umuco bamenyereye, ni umuco bafite kuva na kera, Kagame yarabizi. Kandi niyo nama zineza ko nta kintu kibi cyavugiyemo, abantu barahuye bakora ubusabane. Ariko kubera ko Kagame ashaka ko abantu bahoraho mu iterabwoba, ashaka ko abantu bahoraho mu marira, ntashaka ko abantu bumvikana, nubwo yirwa abeshya ngo arashaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Abanyarwanda bagomba gufarusa bagakomeza ubwo bumwe, bakabushakisha ingufu, bagakomeza bakavugira abarengana, bagatinyuka kuvuga ibibazo byabo. Wabonye abaturage bamburwa, basenyerwa, bakangunda. Izindi mfungwa za politiki rero nari ngiye kwibagirwa ni imfungwa za Kangondo. Hari Shikama Jean nayibara habona Jean de Dieu, nabo ni imfungwa za politiki zafunzwe n'amabandi, zafunzwe n'uko banze kwibwa umutungo wabo, nicyo gitumye bafunzwe, nta kindi cyaha bakoze. Noneho nabo nk'uko mu Rwanda nyine batajya bemera yuko umuntu bamujije kuvuga no gutanga ibitekerezo bye cyangwa n'ibikorwa bya politiki, buri teka bajya guhimba ibyaha ku ruhande. Umugabo Shikama Jean de Dieu yavuze ko igikorwa cyo kubasenyera bakabashyira mu bukene bafite imiryango yabo, abagore n'abana, ko ari igikorwa cya jenoside. Nabisubiyemo mu ibarwa nandikiye umuvugizi wa leta wungirije ari mukuru arinda w'umunyamategeko, mubwira ko ibyo Shikama yavuze nibyo, kiriya ni igikorwa cya jenoside bakorera abantu bakangura. Ndamusobanura mu magambo make, iyo ufashe umuntu ukamwambura ibintu byaba bimutunze, uba umwishe kuko uba uzi ko azicwa n'inzara n'umukene. Ikindi cya kabiri, ntabwo bishe abantu bakangondo bonyine, bishe n'abantu bari bafite amikoro make bakodeshaga ariya mazu aciriritseho muri Kangondo. Kuko mu gusenya Kangondo bishe Abanyarwanda inshuro ebyiri, bishe abakene, abo banyakabyizi bakodeshaga hariya, bica na ba nyiri ubwite ba nyiri iyo mitungo, bajyana mu byari by'inyoni. Warabumvise hariya ko mu Musanza n'ubu ntawe ukiyavuga, bahamerewe nabi cyane, nabi cyane. Ariko ubwo rero ihora habona we bamuhimbiye ngo cya gipimo cya COVID. Igipimo cya COVID koko cyagombye gufunga umuntu, kandi na COVID nta na COVID yigeze igera mu Rwanda. Mu Rwanda bakinnye ikinamico rya COVID ngo irahari, bashaka abarwayi, babambika inifomu, babashyira mu bitaro ku bitanda bararyama. Kagame yashakaga amafaranga y'abazungu. Nta COVID igeze igera mu Rwanda ihagera iba yarabamaze, kubera ko bafite intege nkeya, bafite inzara, barashonje.
ikibazo rero gihari ni iki ngiki nuko imfungwa za politiki ari nyinshi muri cya gihugu ariko hari uwitwa Mozayo Christophe twari twibagiwe Mozayo Christophe yahaye amadolari ishyaka rya PDP imanzi rya Victoire nako rya Mushahidi Deogratias yabaye amafaranga kubera ko iryo shyaka ryavuga ko rigiye kwandika rigiye no gukoresha inama mu Rwanda noneho Moza yabaye amafaranga baramufunga nyamara umuntu wari wagiye gutegura ibyo gukoresha inama na kongere ya mbere ya PDP imanzi witwa Semushi Gerard Karangwa ntabwo bamufunze bafunze watanze amafaranga ahubwo wari uhagarariye iryo shyaka rya PDP ntibamufunga yibereye nuba ari mu mutuzo yibereye hano mu Buholandi ashobora kujya mu Rwanda igihe ashake kandi yari kumwe na Mushayidi bikwereka iki rero bikwereka yuko umuntu wenda bari bamutumye Mushayidi kuko ni nawe watumye Mushayidi ajya muri Tanzania ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ko n'umunye politike utakoze wenda cyangwa badashoboye gushyikira bakora ibishoboka byose bakamugambana navuga ko Mushayidi yashimuswe azize uwo mugenzi we niko nyine nabivuga kuko ntabwo byumvikana kufunga umuntu watanze amafaranga Mozayo Christophe ayatanga atari no muri iryo shyaka ayatanga gushyigikira gusa agafungwa n'ubu arafunze arakubitwa nawe bamumereye nabi cyane muri make izo mfungwa za politike nabwo genda zisa nk'izibagirana nibutse birashoboka ko hashobora kuba hari n'undi nibagiwe nk'uko hari abandi utavuze ariko n'ubundi gahunda y'uyu munsi ibanza yari iyo abariya bafunzwe lo 14 abangaba kwari ukubanyuraho ariko hari abandi hari umwana hari umwana Munezero Johnson Munezero Johnson nari mwibagiwe akabafunganywe na se bose bazira politiki Johnson yashatse kugira ngo ashyire association y'abana bafite ababyeyi bafunzwe kugira ngo bashyigikirane icyo ni igikorwa cyiza cyane leta y'u Rwanda yagombye kukimuhera umudari ariko bo bitwaje ngo hari udupira ngo bari bagiye kwambara ngo imyigaragambyo ibintu nk'ibi bari mu nama nta myigaragambyo byari hari bari bagiye gukura birumvikana abantu none se pe ko yambara imipira hari bayifunga kuki abandi bantu abapadiri bambara amakanzu yabo babikira bambara amavara yabo bagahura bambaye uniforme zabo kuki abo bana batashaka kwambara udupira twabo ngo bakore akanama kabo donc ibyo byose ni ibikwereka ko mu Rwanda impamvu zose bazishaka mu icyaha cyo kugira ngo bakishyeshe abantu mbese ndarangiza mvuga yuko hari principe ivuga ngo l'homme qui ne parle pas a peur umuntu utavuga aba afite ubwoba noneho bakongera bati l'homme qui parle fait peur umuntu utinyutse kuvuga atera ubwoba ubutegetsi bw'ibifobagane murakoze murakoze matata reka n'ijambo na Chantal Gauthier nawe avuga akajambo ka nyuma atubwire n'icyo asaba abanyarwanda muri rusange ku bireba izo mfungwa zacu icyo nasaba abanyarwanda matata abaye nk'ubivuga ni ukumenya yuko bariya ziriya mfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo zidupfira ziba ziri kudupfira muri make ese ziba ziri mu mwanya wacu ziratwitangira nicyo nashaka kuvuga ni sacrifice bakora sacrifice y'ubuzima bwabo kugira ngo abanyarwanda bose babashe kugobotoka ariko mbese bagenda bazi yuko bari nko kwiyahura ariko bavuga bati wenda turakiza iki turakiza iki turakiza kiriya none rero twebwe bitangira icyo twagombye gukora ni ukubahoza ku mutima kandi tugakora ibikorwa ntago ari ukwicara ngo turire gusa no guhaguruka tugakora ibikorwa bigaragara bifatika byo mbese byo kugira ngo dufatanye nabo muri uwo murimo baba biyemeje muri iyo sacrifice batanze ni ukuvuga rero ngo concretement icyo tugomba gukora ni igiki icya mbere ni ukutabibagirwa ari bo tukamenya yuko abenshi muri bo ni abagabo nk'uko tubizi mu Rwanda ingo nyinshi
n'abagabo bafite umurimo uzana utunze urugo. Abagore nabo bamwe na bamwe bafite imirimo, ariko abenshi bitangira imirimo yo mu rugo n'urubyaro. Rero iyo bafunze umugabo ni nk'aho bafunze umuryango wose. Iyo bafunze umugabo byose mu rugo bimera nk'aho bihagaze. Umugore aba agomba gukora umurimo wo kuba mama, akaba na papa, akaba agomba gushakisha amafaranga yo gutunga urugo, akaba agomba kurera abana, akaba agomba gukora byose ibyo yakoranaga n'umugabo, byose bikamujyaho. None rero twebwe bariya abantu baba bitangiye, icyo dusabwa, icyo twagombye gukora cyerekana ubumuntu, ikintu twagombye twese uko turi, baba impunzi baba atari impunzi, icyo dushaka ni amahoro mu Rwanda, ni ukubohoza u Rwanda kugira ngo abantu bose babeho mu gihugu kigendera ku mategeko, mu gihugu cyubahiriza uburenganzira bwa muntu, mu gihugu aho umunyarwanda afite ijambo, aho amategeko ahana uwo ari we wese ukoze icyaha kandi cy'icyaha kuko nk'uko cyanditse mu mategeko agenga u Rwanda. Ibyo rero kuko bidakorwa, noneho abashatse kubiharanira bakagira biriya bibazo twese tuzi, ibi turi kuganiraho by'abantu bafatwa gutya bagafungwa ngo ni uko basomye igitabo. Itegeko ry'u Rwanda nta namwe ribuza umuntu gusoma igitabo, nta tegeko na rimwe ribuza abantu kwishyira hamwe ngo bungurane ibitekerezo ku bibazo bibugarije, ariko ibyo bintu abanyarwanda barabizira. Icyo gihe rero icyo tugomba gukora ni ukubabera aho bavuye, ni ukuvuga ngo tugafasha imiryango yabo kubasha kugomenya kugira ubwo gukomeza ubwo buzima gisa n'ubuzima bari babayemo, kuko kugira ngo tubureke imbere byo ni ibintu bidashoboka. Uwo muntu kandi ufunzwe nawe ntabwo tugomba kumwibagirwa. Uwo muntu ufunzwe ahari nyine araziritse kandi niwe wagaburiraga urugo, ni ukuvuga ngo ahagiye nawe nta kintu yongera kurya, ahagiye nta kintu yongera kubona, n'abasize ibyabo niko bimeze, nabo ntacyo barya ntabwo babayeho. Ibyo twese turabizi, bamwe na bamwe baratinyuka bakabivuga, ariko abenshi nabicecekeye. Ubu rero twebwe icyo dukora dufatanyije turi mbese umusimbuzi ijambo ry'Ikinyarwanda on entoure matata, kuri icyo gikorwa yari yaratangiye cyo gufasha abo bantu mu byerekeye ibyo bakeneye byose, ari uburenganzira bwabo, ari ubucamanza, nubwo ntacyo butanga mu bucamanza mu Rwanda, ariko icyo dushoboye gukora nibura ni ukugira ngo babashe kubaho ubumuntu. Icyo dukora konkretoma ni ukubashakishiriza hirya no hino, igituma imiryango yabo ikomeza kubasha kurya, abana bakagaburirwa saa sita na nimugoroba, iki gituma abana babasha kujya mu ishuri, babasha kugira aho batura, no kugira kandi ngo uwo muntu uri muri gereza nawe abashe kurya. Ibyo rero bisaba amafaranga, nubwo twese tuzi ko ayo mafaranga dutanga bagerageza kuyakoreshamo business, ariko nibura tukaba tuzi ko abo bantu bariye nta shuwa dufite. Ibihugu bya dikitature niko bikora, bikoresha abaturage mu kugira ngo bibashe kwibe bibashe mbese kwizamura, abaturage bakomeze bakandamizwe, ariko icyo turwanaho ni ubuzima, kuko tuzi yuko nitutagira ubuzima ubwo burenganzira tuzabuharanira gute? Nta buzima dufite. Nibura twemere baturyeho makeya, ariko ubwo buzima tubugumane, dukomeze duhatane kugeza igihe uburenganzira bw'Abanyarwanda bose buzabasha kugerwaho. Akaba ariyo mpamvu mpamagariye Abanyarwanda bose kumenya igikorwa Matata yatangiye kigizwe n'ikigega cyo gufasha impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, imfungwa za politiki n'iz'ibitekerezo kubaho, kuzifasha kubaho. Icyo kigega kirahari, muradushyiriraho akafishe kerekana iby'ingenzi by'icyo kigega, uburyo kigerwaho n'ukuntu mbese n'ibyo gikora. Ubu ngubu kugeza uyu munsi icyo kigega nubwo cyashyizweho mu mwaka wa 2014 na kane nako 2000 oya 2021 oya ndavuga mbere gitangira
Dominica. Uwimana. Ubu ngubu icyo kigega kikaba cyari cyaracecetse kugeza mu kwa cyenda ibi 2021, akaba ariho twongeye kugiha imbaraga. Kuva icyo gihe rero ubu hashize iyo myaka kuva muri 2021 kugeza ubu, tugerageza kandi dushobora, intego twiyemeje tuyigeraho, nicyo nshaka kuvuga, gufasha izo mpirimbanyi ziri mu bibazo zifunzwe, izo mpirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, iz'ibitekerezo, iza politike, tubasha kugerageza kubagenera iryo funguro rya buri munsi, tukagenera ifunguro abafasha babo n'abana babo, tukagerageza kandi kubakurikirana ku by'ingenzi by'uburwayi n'iby'amashuri y'abana iyo bishobotse, kugira ngo tubafashe kugerageza kubaho ubuzima busa n'ubwo babagaho papa wabo cyangwa mama wabo agihari. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, ndabinginze vraiment, ndabinginze, mukore uko mushoboye. Icyo kigega nibura niyo wakigenera iyero rimwe, idorari rimwe, uko ushoboye, niyo wavuga uti ni rimwe mu kwezi, nabyo rwose amezi agera kuri 12, utanze amayero 12, nibura akagira akiyongera ku y'abandi bashoboye kubona twinshi batanze. Ndabinginze rero Banyarwanda, twere gupfa, twere kurira gusa twicaye ngo nuko turi kureba YouTube ngo tubonye kana akafashwe nabi, tubonye kana akabaramufunze azize ubusa, tubonye kana ko umuryango we urashwishurijwe ku byerekeye uburenganzira bwa muntu, hanyuma ngo tujye aho ngaho gusa tubabare turire, hanyuma turekere aho ngaho dukomeze ubuzima bwacu. Oya, twere gukomeza ubuzima bwacu uko bisanzwe, kandi tubona hari umuntu uri gushaka guharanira uburenganzira bw'Abanyarwanda bose, akaba amerewe kuriya ngo hanyuma tumwihorere, twebwe twibereho neza nk'uko bisanzwe. Oya Banyarwanda, ibyo ni mu byirinde, ibyo ni mu bitekerezo rwose. Ndabasabye buri munsi deja uyi tariki ya 14, turasabwa gutekereza kuri abo bantu umunsi wose, tubatekerezaho umunsi wose, kandi uyu munsi urangire twiyemeje icyo dushobora gukora kugira ngo twameliyoreho gatoya kaviringire rwose kuri ubwo buzima bw'abo bantu n'imiryango yabo. Ndabinginze, murakoze. Murakoze Madame Chantal Godio, Bwana Matata Yozefu, kuba mwaje ngo tuganire kuri ibi bibazo by'imfungwa zacu, cyane cyane ziriya zafunzwe kuri iriya tariki ya 13 Ukwakira mu 2021. Mwakoze kubana natwe. Abakurikiye rero Radio Televiziyo Impinduka, namwe turabashimiye. Nubwo ikiganiro cyabaye kirekire ho gato, ariko mwabonye ko byari ngombwa kugira ngo tumenye amakuru ukuntu imfungwa zacu cyane cyane za politiki n'izubure n'iz'ibitekerezo zibayeho cyangwa zitabayeho, ukuntu zihungetwa umunsi ku munsi, ukuntu imiryango yabo ibayeho nabi. Turabashimye rero abatumirwa bacu, abadukurikiye. Dusabye abadukunda ko basangiza iki kiganiro hirya no hino mu nshuti zabo. Turangije rero tubifuriza umugoroba mwiza aho muri, cyangwa igitondo gihire aho muherereye ku isi. Turabakunda, tuzagaruka naho ubutaha. Mwakoze, murakoze cyane, murakoze.